Perezida Muvunyi, wumva abaperezida nabonye bari kumwe, Perezida Muvunyi arambwira ati: "Ariko ubundi iyo Kiyovu nta kuntu tutayitsinda, ahubwo tukanayinyagira." Turimo dutebya, turavuga tuti byaba bimeze nko kuyimanura. Avuga ati: "Oya, izagwe ku bandi, twebwe ntabwo tugiye kuyimanura. Twayimanuye 2017." Ubu ngo turayibabazamo gakeya, kuko iraba igifite icyizere cyo kuzakina irwana no kutamanuka. Twe turayitsinda, twibonera amanota yacu. Ibyo byo Twe turi kubara amanota yacu, ibyirimo ntabwo bitureba. Ntibazavuge ko twebwe twayimanuye. Hanyuma ntababwira nti: "Ariko mwaritse ko hari umuntu wabacokoje mukamunsubiriza?" Baravuga, bahagurukiye rimwe bavuga bati: "Icyo gitekerezo utanze ni inyamibwa." Reka dufate iminota mike tubumve, tubumvire rimwe bose. Yego, turabanza twumve Perezida Muvunyi na Sadat, duhite dukurikiza no kumva Perezida Dr Claude Emile Rwagacondo, hanyuma tugaruke dukora izindi comment, noneho twibaza ngo mu Nzove bimeze bite? Okay, reka ariko tubigenza, sibyo? Tubumvire rimwe. Ahangaha muri Rayon Time turi kumwe n'abayobozi bayoboye Rayon Sport mu bihe bitandukanye. Perezida Paul Muvunyi, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Nawe Perezida Sadat, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Hari abakunzi ba Rayon Sport benshi bashobora kubibona nk'igitangaza kuba mwicaranye, kuba muri kumwe. Kuki muri kumwe? Turi kumwe kuko turi aba Rayon, turi kumwe kuko dufite umugambi wo gukora Rayon Sport yayindi n'ubundi abantu bari bazi. Muribuka Perezida Muvunyi ari perezida dutwara igikombe, mwabonaga ukuntu twamanukaga imisozi tukazamuka iyindi, utugoma tunihira, ibyishimo byatashye u Rwanda rwose, aba Rayon bose bishimye. Turi kumwe no kugira ngo ibyo byishimo bigaruke. Perezida Muvunyi, hari abashobora kuvuga bati mwagiranye ibibazo, Perezida Muvunyi na Sadate. Burya hari n'abadatinya kuvuga ngo aba Muvunyi n'aba Sadate. Uyu munsi ni iki cyabaye itandukaniro? Ibyo bintu byari biriho byahindutse, bimeze bite? Nta bamuvunyi, nta basadate, hari aba Rayon. Niyo message ihari. Ubundi tukongera tugatsinda. Iyo tubyina Murera, nta bakanaka, nta bakanaka, tuba twese turi aba Rayon. Nibyo dukumbuye, turagira ngo twongere turirimbe Murera, tubyine Murera. Rayon Sport ni yayindi tumenyereye, ni yayindi yatwaye igikombe tukizamura tukishima, ni yayindi yasohotse ikazenguruka Afurika iri kumwe na Perezida Muvunyi, ikazenguruka Afurika yose, uhereye mu bihugu by'abaturanyi ukajya mu majyepfo ya Afurika, ukajya mu majyaruguru ya Afurika. Ni ya Rayon Sport ikubita. Numvise umuntu umwe ngo wagarutse ngo ababwire ngo abarebe yuko ahari, ngo kubera match yo kuwa gatandatu. Nyakubahwa Perezida Muvunyi, uyu muntu ntitwamuha message ngo ahubwo twitegure, twitegure nk'aba Rayon, twitegure nk'abanyabikombe, kugira ngo bakwereke uko ibikombe koko bitegurwa kandi bijyanwa. Kiyovu rero niwo uhereweho. Niyo uwo avuga, reka njye mubabwire, ni Perezida Juvenal. Yavuze ati: "Abo basaza ba Rayon numvise ngo bagarutse, mubabwire ko bagiye kubabara, kuko natwe abasaza ba Kiyovu twagarutse." Murabivuga iki? Kiyovu baratuzi, ntabwo tuje kwibabaza nk'uburyo twayibabaje igomba kujya burahinduka mu cyiciro cya kabiri. Kiyovu tuzayibabaza gahoro, kuko twaratabaranye, turaziranye, tumaranye igihe, ariko turiteguye. Perezida Sadat, ikipe ya Kiyovu Sport iri mu bihe bitari byiza. Ushobora gutekereza ko yoroshye, ariko hakaba n'abandi bavuga bati derby bari derby. Mu buryo iyo abantu babonye abaperezida nka gutya muri kumwe, bahita bavuga ati financial support, gushyigikira ikipe mu buryo bw'amafaranga, mu birimo. Ibyo ni byo byaturanze kuva kera. Nta Rayon Sport itagira ka prime, ka prime ku bakinnyi, ka prime kuri staff, kakabankuraje, kakabatera ingufu zidasanzwe kugira ngo baduhe ibyishimo bihebuje. Njye na Perezida Muvunyi rwose twabitekerejeho kandi neza. Abasore badushimishe, dukore natwe ku makofi, tubashimishe uko bikwiriye. Ibyo ngibyo ni ibyanjye na Perezida Muvunyi, ariko kandi n'abari muri rusange urabazi. Dukore tuve hirya no hino mu Rwanda hose, dukore mu mifuka yacu, dushimishe aba basore, dukanda akanyenyeri. Nibaze bari benshi, nibaze, nibaze, nibaze. Baze barebe match. Nibaze stade dukubite twuzure. Kandi tuzajyamo turi aba mbere. Muzaba muhari mwembi? 100%. Nk'uko mwicaranye muzaba muhari? Twese, twese n'abandi benshi Kugira ngo gusa. Usanze tunywa ka cyayi hano, ubwo twagiraga imigambi yo kuri uriya munsi. Murakoze cyane. Perezida Rwagacondo, wabaye mu buyobozi bwa Rayon Sport over the years, imyaka myinshi, uyu munsi uri i Kigali, yewe kandi Rayon Sport ntijya ijya kure yawe. Ifite match ikomeye, Perezida, irakina na Kiyovu Sport. Imyaka ufite bivuga ko ibikwemera kuba warahanganye na Kiyovu ukiri muto. Iyi match urayibona ute? Nibyo rwose, Ingabo. Kugira ngo mubwire ko Kiyovu twahanganye kuva kera, biranshimishije ko uwo mupira uzaba mpari, ariko no kuba mu ba perezida bashobora kuba bategura gutsinda Kiyovu. Batsindaga Kiyovu irabizi. Kugira ngo rero bamenyeshe ko tuyiteguye kandi tuzayitsinda. Hari icyo bisaba. Hari igihe bisaba inkunga y'amafaranga, hari igihe bisaba inkunga y'ibitekerezo, inkunga ya motivation. Muriteguye kwitanga? Cyane, nk'uko twateguye match, maze ko tumaze gutegura match zirenga eshatu, kuko twatsinze dufite amanota 9. Ntabwo Kiyovu rwose n'itoto, tuzayirangiza. Ariko nanone hari umwe mu bahoze bayiyobora witwa Mvukiye Juvenal, yavuze ati abo basaza ngo bongeye kwishyira hamwe, ati nanjye ndagarutse muri Kiyovu, ndabarasa bahari. Uramubwira iki? Juvenal igihe yayoboye Kiyovu yari ntakiri mu buyobozi cyane, ariko naramwumvaga, naramubonye rwose. Amenye ko abo yita abasaza hari n'abajene bahari. Tuzamutsinda, tuzamutsinda. Ahazaza ha Rayon Sport habaye heza, kuko ibisubizo bivuye mu bareyo kandi ni ibisubizo birambye. Igisubizo twabona, igisubizo kirambye, icya mbere ni ukubona ubumwe bw'abareyo buhari. Icyo kintu navuga. Icya kabiri rero ni ugushyira hamwe kugira ngo tugire umushinga muremure, kandi tumaze iminsi dukoraho, tuganiraho twese, kuba twawuhurijeho twese. Rero icyo dusaba abareyo ni ukuza kwitabira, gushyigikira ikipe yabo, ko umupira wa Kiyovu twavuze. Njye ndumva ngize ubwoba. Nanjye ni uko. Mfite ubwoba. Njye N'amaso yanjye, kuva aho nziye muri Rayon nk'umukozi, ibintu nzabona kuri uyu wa gatandatu nibwo bwa mbere ngiye kubibona. Ni inshuro ya kabiri ndi gukorera Muri aba Rayon Sport. perezida hari umuntu watubwiye ngo iyo Kiyovu Sport ni toto. Ubaya ubwela. Abareyo nibwo twaza, bro. Eh? Abareyo nibwo twaza. Turashimira abantu badukurikiye, batwereka ko badukurikiye, kubera ko Wampaye. Cyane. Ndakwemeye rwose. Urumva. Iki gitekerezo ni ibitekerezo. Ariko kabisa tuhe umwanya bariyo, kuko birakenewe. Twibutsa abantu iki? Urasabwa iki kugira ngo hamwe n'aba baperezida wumvise na bagenzi babo aba tuzagenda twumva n'abandi? Sinari nabikubwiye. Tuzagenda Iki ni twumva n'abandi. icyumweru cya match. Cyabo. Iki ni icyumweru twahariye match ya Rayon Sport na Kiyovu. Twebwe tubanze tubwire abareyo ngo barasabwa iki ngo iyi match bayirebe? Icya mbere, urasabwa kuba ufite inote y'3000 niba ugiye kugura itike aka kanya, kuko nurindira ko bigeza ku munsi wo ku wa gatandatu, itike iri kuba hafi kabiri. Ubu ndimo ndagusaba ko ugura itike ya match ya Rayon Sport na Kiyovu, kuko ahasanzwe turimo turayishyuza 3000. Ubu ahatwikiriye Les ni inote activités de la y'ibihumbi 13e bitanu VIP iri ku note y'10,000. VVIP ni inote y'20,000. Iyi yo ubanza zamaze no gushiramo. So, ubu hari isigayemo iya VVIP kweri? Ejo ntitwazaza twigira mu mibare iya VVIP nta ubu Oya, ngubu abantu niba nibagure, kuko nibatagura kare twababwiye ngo nk'iya abaperezida VVIP, ubu umuntu utarayiguze mbere ubu yaba akiyibona. Abaperezida bagiye kuzigurira bo ubwabo. Nabonye groupe Ariko nanjye ubwira abaperezida bangurira itike ya VVIP. Hari groupe nabonye. Hari agashinga namaze kuzana, nguciye mu ijambo gato, akunda imishinga ko gusetsa abakire. Ubu nanjye bangurira itike ya VVIP, ndaba mfite inshingano zo kubasetsa. Umva ngusobanurire. Sobanurira. Hari groupe natereyeho akajisho ihuriramo aba bayobozi bose, ba Sadate, ba Muvunyi, ba Gacinya, ba Rwagacondo, ba Furaha Jean Marie Vianney, abitwa ba Tadeyo, ba Prosperi, ba Kelly Abraham, ba Ndagijimana Emmanuel. Aba bayobozi bose, ubwo mvuze bake muri benshi. Ubwo abo bayobozi bose nibagura VVIP, ubwo urumva hari icyo uri buramuremo udukurikiye niba utarimo uyigura aka kanya. Bayigura gute? Yibutsa abantu. Kanda *939, ugashyiraho akandi kanyenyeri, shyiraho 3, shyiraho akandi kanyenyeri, shyiraho 1, ngaho uhita ushyiraho urwego, emeza kuguhamagara. Nahamagara nyine cyangwa kanda kuri yes. Ahubwo rero Si uguhamagara se? Ni ukugura. Ni uguhamagara. Shabiki wanafurahi sana. 3 niho hari match ya Rayon Sport na Abo bantu bashyira Kiyovu. kuri 3, abo ngabo bo. Sha, nabo rero ntibazi gucuruza rwose. Shyire kuri 1, shyire kuri 1 utagora abantu. Gucuruza n'ubundi. Oya, turaza kubasobanurira abavandimwe, nta kibazo cyane. Birakwiye. Hanyuma rero gura itike yawe hakiri kare. Ikintu kindaje ishinga kuri uyu wa gatatu ku mugoroba, imyitozo ya Rayon Sport ndayigeraho saa 7. Uyu munsi tuvugana. Nkumbuye kureba Fall Ngagne. Ese Aziz Basane iyi nkuru ndayimugezaho nte? Umuntu wa mbere bamwita Robertinho. Ariko Imana irihangana. Ubara bari kugushyira ku ruhande mu manager, ego mu manager. Iyo yakwishimiye ngo tu vois, tu es mon manager. Ariko ja reka twumve abantu nka babiri. Tubibutse kugura itike ni *939# ugakurikiza amabwiriza uyu munsi.